بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد turakomeje rero mu somo ryacu ryo kwandika ndetse no gusoma inyuguti z'icyarabu igice cya kane aho tugeze ku nyuguti ya 22 nyuguti ya kaf iyo twandika inyuguti ya kaf tuyishushanya muri ubu buryo tumanura agakoni twarangiza tukagatambika tugahita dushiraho inyuguti imeze nka s sa inyuguti ya sa hanyuma igasomwa kaf igatandukana niyo duheruka kwiga qaf hari qaf hakaba na kaf ariyo iyingiye inyuguti ikurikira ni inyuguti ya lam iyo twandika lam nayo turamanura ariko none yahitandukana ni kaf nuko yo duhita tumanura kantu gafukuye kameze nka zero tugakata yarangiza igasomwa lam lam tukayandika muri ubwo buryo naho inyuguti ikurikira ni inyuguti ya mim iyo twandika inyuguti ya mim twandika akantu kameze nka kazeru kataringaniye twarangiza tukamanura agakoni ariko ikabifite ubundi buryo bwinshi bayandikamo tuzagenda tubona insha Allah muri ubwo buryo nibwo insha Allah tugenda tuyandikamo naho inyuguti ikurikira ni inyuguti ya nun twandika akantu kameze nka zeru ireba hejuru twarangiza tugashiramo akadomo hejuru hafi yaho agakoni karangirira ka mbere cyangwa se aho gakoni gahera naho inyuguti ikurikira ni inyuguti ya ha iyo tuyandika tumera nk'abandika dal ireba hejuru tugahita dushiramo akazeru gatoya ni inyuguti nayo idakomeye kandi nayo igira uburyo butandukanye tuyandikamo naho inyuguti ikurikira ni inyuguti ya wawo bamwe mu bantu bakunda kuvuga ko yandikwa nka nk'icyenda wandika akantu k'akazeru gato warangiza ukamera nk'uwandika ra igahita iba wawo muri ubwo buryo bari kutwerekamo insha Allah tukagerageza tukabikora gutyo inyuguti ikurikira ni inyuguti ya ya ari nayo nyuguti ya nyuma turi buze gusorezaho cyangwa se mu nyuguti zigize icyarabu umera nk'ushushanya imbata warangiza ugashiraho utudomo tubiri umera nk'ushushanya imbata ugashiraho utudomo tubiri ikavugwamo ya ari nayo nyuguti ya nyuma dusorezaho saba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kuzifata mu mutwe no kumenya kuzandika no kuzisoma subhanallahi wa bihamdihi subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.